Ntabwo wumvaga Imana igukojeje isoni? Ntabwo natekerezaga yuko Imana yankoze isoni bingana uko nguko. Nubwo ngo wumva yagukoza gakeye none ndakaze. Mbona nta kuntu nta hantu hahamwe sigaje. Se bizanyura hehe bizaca mu zihe nzira. Umva nyine ni ibintu bimkomereye. Nareba ku ruhande rwanjye nkabona wapi, nareba mu miryango nkabona wapi, nkabona se bizanyura hehe. Wabwiraga Imana ngo iki rero? Se Mana, kuba waratumenye ko twakumenye, ibi bintu ni ibiki? Gira icyo ukora nk'Imana, ibi bintu twoye kwishyingira. N'ubundi mwumvaga muri gusenga mu guti Imana rwose wa cinzira wenda ku munota wanyuma ukumva Imana yabikora se yego ibwo komeza ukora pushing ko batari kuwa no kuwa kane Imana yabihindura ni Imana yabihindura naragenda ndavuga tere dore sheri dore amafaranga dore dufite ubukwe ejo bundi kuwa kane dore ngaya amafaranga Imana yaciye inzira araboneka nta ruhare kwe tubigizemo none ubwo birangiye naragenda yamuhereza twayarambitse ahantu turabanza turasirimba singiye kubeshya ariko twarishimye neza pe cyane turabyina turasirimba mva byari ibintu bikomeye ntabwo uba wumva nyine ufite isoni zo kubona ubyina n'iki yo ya wabonye ugisa byina yego ugisa wabonye umugore wabyina yego bimeze bibi bari neza nyine kubona couple bishimye murabyina na radi inyuma akagenda aho kubura ryo abana mugena gaba kuterura ikanzu bakagenda bayiterura mu ntoki biro mu cyaro baba bagenda nyine n'amaguru n'abantu babashagaye n'akagoma bagenda babakomera amashyi babaririmbira urumva rero bitandukanye n'ubwanjye ubwanjye bwari birimo ibintu byinshi byiza by'ibisirimo aho wari wicaye mu nzu uva gumizo mu nzu rero aho nari nicaye mosozo zarangishe pe kubona abantu barenga 20 bose bari kwambara ari we bari kwambarira twari benshi nabona ko mu gihe cya dote byo twagambiraga ntagare byo twabonye ahubwo iby'Imana yakoze ni byo byari bikomeye cyane kurenza ibyo twe twatekerezaga mara kwambara umukenyero neza nase ntekereza ukuntu njye narebaga kuganye nkabona nta nzira wenda aho ngose nkubiyakiriye sohotse hanze mbona abakamera barahari numva mu mutima wanjye birandenze umva ni ibintu byari bishimishije nkimara gusohoka nkareba ko tugiye ku murongo n'abantu n'abasore banyambariye na pare numva ko byose biri kuba ku bwanjye dukomeje tugeze muri sare abagore ku mwanya w'icyubahiro yego nareba abantu ukuntu bareze akazi cyane ko harimo no mu minsi y'imibyizi abantu bari hari umunsi w'akazi yego bari hari umunsi w'akazi nareba abantu baretse akazi kabo ku bwanjye nareba ko ntuhateguye numva ni ibintu bindenze ku bwanjye numva ndushije gukunda Imana cyane Imana yadukore ubukwe bwiza nk'uko yabivugaga Imana irinda isezerano ryayo iranarishyigikira bwabe bwiza mu maso y'Imana abana bwiza mu maso yanyu cyane byoshye hari igihe kubwira bwiza ariko ntibube bwiza mu maso yawe hoya bwabaye bwiza kubera yuko Imana iyo irinda isezerano ryayo yabanga Imana nzabakorera ubukwe bwiza nkareba nkabona nta nzira na wenda nzabakorera ubukwe bwiza hanyuma mwipangiye mwebwe kwishyingira yego urumva ni ibintu bihabanye se bizaca mu zihenze se n'ubuhe bukwe bwo kwishyingira ise bimeze gute ukabona nyine ukumva ntago zibyari byo ariko Imana yiraga akomeza ati nzabakora ubukwe bwiza njye ikambwira ati nzagukora ubukwe bwiza kandi ku munota wa nyuma
Akira ku munota wanyu. Munota wanyuma. Ntabwo umutima wumva uri kugenda ubyimba ku minsi yagendaga yegereza kandi. Uko iminsi yagendaga yegereza, umunota wanyuma uzagera ryari? Si umunota wanyuma ni iriya tariki. Se bizaba ari mu gitondo. Umunota wanyuma nkumva ntabwo mbizi. Nkavuga atari ko ubwo Imana yabivuze sanabikora. Ubona irabikoze. Mbona irabikoze kuko ku munota wanyuma. Kira dutegereje mijuru kizicarwamo n'abatowe na Yesu. Duhe ikaze umuntu wese ahisemo gukurikira bayobora abashyingiwe by'umwihariko abantu tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ndabasuhuje amahoro y'Imana abe kuri mwebwe. Nitwa Pamphile ngize umugisha ko basuye. Yego, murakoze cyane. Ni byiza, Imana ibahe umugisha kuba mutugendereye mu rugo rushyashya rw'abageni. Ni byiza, twarishimye cyane. Imana yabanye natwe, ikora ibirenze ibyo twebwe twatekerezaga. Ibyo twagambiriraga ntabwo ari byo twabonye, ahubwo iby'Imana yakoze ni byo byari bikomeye cyane kurenza ibyo twe twatekerezaga. Uratwibwira amazina? Ya, amazina nitwa Iriri ku mutima Auguste. Hanyuma madamu? Murakoze, nanjye nitwa Byukusenge Clarisse. Nize kuri munini ukavuga gatye. Uyu akaba yivuga ijwi ringana n'ungungane. Karega. Se si rinini. Hari abantu ngo babazi ko n'umugabo munini ngo cyangwa ngo muremure. Ubu ntibazi ko nifite metero imwe na za zindi santimetero zirenga. Ari gushyiraho amako ubugeni, niyo mpamvu. Ah, nakubwiye. Yego. Amazina. Byukusenge Clarisse. Byukusenge Clarisse. Madame Auguste. Hari urumva mesto mu mutima wawe? Ndanezerewe cyane. Ndumva nishimye cyane. Ako mwabyumva kono numva ndiko byumva. Byandenze. Munyemerere mbanze nsenga kuko mfite ibibazo byinshi by'amatsiko numva nababaza. Imana ntiyobara no bantu ku butoni. Ntabwo irobana abantu ku butoni. Ariko hari abantu ikorera ibintu byiza nyine nawe ukabona ko byari byiza, hanyuma akavuga ati ariko se hanyuma ko twese turi abana mu rugo muriya wimuhaye biriya byiza. Narebye nk'ikote Auguste yari yambaye, urumva akenshi ngiye ntabwo ndeba abagore uko bambaye kuko mba nzi ibyo umugabo yambara uko ari byo byiza. Tekeza ku mwe Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye. Imana turabana umuremyi wacu kandi uradukunda. Ibirutu by'umuntu yasobanurira undi. Uradukunda twishimye twakoze ubukwe. Uranadukunda turi mu gahinda. Ariko uri Imana ihindura umubabaro wacu n'ibyishimo. Kutazababaza umuntu iteka ahubwo uzamurengera. Ndagushimye tunicaye mu rugo rwa Auguste ari kumwe na Clarisse. Warakoze igihe Auguste yabonaga ibitaba ndetse kugeza ubwo yafashe umwanzuro kuvuga ngo ndagukunda Yesu ariko mbuze icyo nkora. Njyewe ntacyo nakora kandi sinkwiye kubaho mu byaha, reka nibuze nishingire. Ariko ndagukunda. Urebye ishyaka n'umuhate, nasobanukiwe n'urukundo rwinshi agukunda. Uramubwira ngo ni byiza ko atakora amahano, ahubwo umutegurira umunezero. Ndagushimiye ko twicaye. Iyo bajya kuba barishyingiye ku wa kane, uyu munsi twari guhura bakabebera, bakubikura utwe, bakareba hasi n'amasoni menshi. Ariko uyu munsi bafite ibyishimo no kurebana n'amaso yabo, bakareba muri kamera bavuga ngo Uwiteka dukore ibikomeye. Ndagushimiye kuri Imana irinda abantu kubona isoni. Turakwinginze no muri iki kiganiro, reka tuganira Mwuka Wera twuzure kugira ngo abanyamibabaro babyumve bishime. Urakoze kukumva gusenga no kwinginga kwacu. Usabye Imana mu izina rya Yesu. Amen.
ndi gusenga nibwo mbitekereje Auguste iyo kwa kane kuko ari kwishyingira kwa kane yego uyu munsi ubureba mbafite ikimwaro cyishi nyine urabyumva nawe umuntu wakoze ikibi n'umuntu wakoze cyiza baba batandukanye aho ngubo mba numva nta muntu nshobora kureba kuko nyine nakoze ibintu Imana itishimira ndetse n'abantu batishimira ya nari kumva yo shenge nta kibazo ariko ubifite ariko batumeze ko twabashyingiye n'umugore n'umugabo yego ariko mu maso y'Imana nyine nk'umuntu wakoreye Imana nk'umuntu wahitambiye nk'umuntu wabanye nayo umuntu waraye ubutayu umuntu wagize ute cyari kuba ari ikintu gikomeye cyane ubona ari kuzana kamera hano ukabyemera oya oya nakarese nawe uzunguje umutwe kandi wari kumeze gute ba ni ibintu biba biteye isoni ni ikimwaro ku muntu wamenye Imana uzi imirimo n'ibitangaza Imana ikora kuba wakora icyo kintu ukuntu sinzi ukuntu wakwifata wajyaga wica ugatekereza mu bakobwa mwasenganye bamwe babaye abadamana kiriya bakobwa ukuntu muzongera gukubitana babwira ati ndatwita ariko narishimye ibura n'ukuntu wabivuga narabitekereza se navuga gute ahubwo se twahura gute nkumva nyine tuzaba twatandukanye cyane nkumva ndaba ndi inyuma ko wabwiraga Imana ngo iki rero ase Imana kuba waratumenye ko twakumenye ibi bintu ni ibiki gira icyo ukora nk'Imana ibi bintu twoye kwishyingira n'ubundi mwumvaga muri gusenga mu ngoti Imana rwose wa cinzira wenda ku munota wanyu mukumva Imana yabikora se yego ibyo komeza kwa pushing kwa batari kuwa no kuwa kane Imana yabihindura ni Imana yabihindura umvaga icyo cyizere ngifitiye Imana ariko nanone wareba muri ubu buzima bw'iyi si ukabona ntago bikunda ariko nanone ugati wa Mana twarakumenye twarakuvuze twarakubonye ntabwo watwigaragariza nese ni mbonye kandi mu nzu ntoya nyine reka nze kandi nisubize ku mporogo ngiye kuba mbona ubu bivuze ngo ryabegamiye ntabwo ngendera kuri stade uyu ntambwe ahantu Karalisa yicaye arimo ararisunika niwe uri kuryiyenza niwe uryiyenza Karari, birumvikana ko ari ibintu mu buryo bw'umubiri umuntu wese akwiye kumva abantu bafata umwanzuro wo kwishyingira n'uko bakabakundana mu by'ukuri ariko dukwiye kwibukiranya ko umugore ntakwiye gukunda umugabo we cyangwa umugabo akunda umugore we kuruta urukundo akunda Kristo ibyo byo ntabwo iyo Yesu ajemo ntabwo Yesu aza muri kompetisiyo oya ntabwo aza ngo bamugiranye n'ibindi bakunda iyo habayeho ubusi yo gukunda umugabo cyangwa kumuganukira no kunda cyangwa kugandukira Kristo umugabo aburizwamo Yesu aba ari we wenyine ariko kandi ubuzima bwo gukora ubukwe umuntu utarabukora ajya ngo ni ibintu by'i Rwanda yababona barabaragiye ni bimeze kuri bara benshi nandi byishimo bafite no kubyina nakishimo gashaka kuzinyuma ariko iyo atekereje ibintu biri inyuma mwimera mu mutima nk'abana akora ubukwe bafite amadeni nigeze numva umuntu abwira undi ngo ko wapfushije ariko agahinda negashira nkamuye ngo kintera agahinda nuko uno mugenda upfuye nyine yarapfushije umugore bakiri bato araba ati nuko apfuye kanansigira kredi nafashe dukora ubukwe rero ni ikintu cyantunguye kubona mukora ubukwe bumeze kuri ubusanzwe uziranye n'abantu benshi ariko nabuze babanyonzi ndi nabuze abanyonzi numvaga nibuze abanyonzi bakabaye banza tugakora karasisi ibintu bikaryoha aho kubanza bose bari bigire mu kazi kabo n'uwaje yaje igare adashaka kuryikoza nyine abanyonzi nabo impamvu bataje hari itsinda ngo babamo nyine bamwe na bamwe ngo bari bagabanye bagabanye urumva nyine ntago hari babiri sibyo ko nyine nabo wenda batageze ariko ikindi kintu ntabwo abantu benshi ntabwo bazubukaga kuko nyine barateguye kwishyingira yego ntabwo barateguye ko uzakora ibirori by'ubukwe yego
wabiteguye nyuma y'igihe utarubona umwanya kuzatumira umuntu wese nibuze ngo grepe rada yishyira hamwe uti ariko ntazankora akarasisi kuko abasirikare bakorerwa akarasisi abamotari agakorera abagenzi b'abakarasisi n'akabanyonzi kariko akaryoshye ariko sintekereza ko warivuze ati ndabatumira ubundi nzabaho iki ngende ibyo ngibyo nabyo bitekerezaho ariko wenda narabibamenyesheje ariko nyine kubera iyo mpamvu yuko kujya kugabana ntago byakunze nyine ko bahaboneka ariko nange nabumva pe ubuze bakayatwara nicyo ni ibyo ngibyo nyine kandi ibintu by'amatsinda biba bigoye yego gura urumva ntago nabarenganya mu by'ukuri iyo wicaye ugatekereza wari wateguye ubukwe buzaba bumeze gute wateguraga uko biri kose mbere ho ku cyumweru yego ubwo ni mbere h'iminsi ine ngo ubukwe bube ku cyumweru bakorekana bwa nyuma yego wari ufite bije yo kwingana gute donc wateganyaga kwakiriza abantu fantasy ingahe wumva buri bwambara iki wumva gashaka ko abantu bazaza bakuri bangahe ukurikije nyine uko ku cyumweru byo munsi bakwerekana wari uhagaze yego ya so navuga nkukira nyine hari igihe umuntu we ku giti cy'ababireba akabona ibintu bikomeye ariko Imana iba yakoze plan ndende kuri we katutekereza yacu iyi Imana tuyihoreye iyi Imana yo twarayibonye iyacu ntabwo isite na Karalisa yego numvaga bizabimeze gute Karalisa arafite agatimba cyangwa ari kwambara nk'uko agahita agenda akabasezeranya aya agatimba kari kabonetse kuko hari umuntu Imana yakoresheje aravuga ati njye ndashaka kubakoreraho umugisha yego arangije yemera kumwambika yese nawe se oya wese ari kwambara iki yibazo yambaye agatimba yambaye ishati oya ntabwo nari kwambara ishati nyine kuko hari undi nyine nibyo nkubwira ngo inzira z'Imana ziba ari ndende ku muntu nyine bari bunyerekane ku wa gatatu hari ku wa gatandatu bari bunyerekane ku cyumweru bwa nyuma umuntu yarahamagara ambwira ati imyenda yo kwambara urayibonye nanjye ndavuga ati ntago nayibonye gusa ihari ni umugeni gusa iyo umukwe ntayihari arangije arambwira ati genda satere umuntu aguhe imyenda wambare uzambara naragiye nyine arasantire bacuruza barabambika bagiye yego naragiye nyine nsanga yaneguriye ikote ryanjye ariryo rya ry'umweru n'irya pare ngo tuzarya urwambara none se waje gutegura ibintu bya pare n'abadoneri gute kubitegura se nyine narabiteguye nkimara kubona imyenda yo ku mugore kuko we yemeye kuyitanga yose n'abazamwambarira uwo mumama ndetse n'umuryango wiwe mbasabiye umugisha mwinshi cyane rwose babyumve yemeye kumwambika n'abazamwambarira yewe n'ababyeyi bose nyine ibyo ku mukobwa cyari cyakemutse nyibukije ko nanjye umugore wanjye twakoze ubukwe turi muri mudu ebyiri zitandukanye we baratwerereye ngo ibintu byabo biryoshye naho njyewe ni igitima kibyiye akagemeza ko watawe umutwe ntari kubyihorera nubwo ngo nawe nuko byari byagenze igice ku mukobwa cyari cyakemutse hasigaye cy'iwawe oya gusa nanone hari abandi nyine bagiye bashyigikira ukuntu nyine baciye ku ruhande baranshyigikira rwose bigenda neza nari mfite ibyo imyenda y'umugore ikimara kuboneka yabaye fondasiyo y'uko n'abandi baboneraho gukora ukabona uwiteka nkabona arabyigabije yego na ya sapoti nyine tuziranyeho nayo nyine iryo yose ibanga iriya sibanga irya sibanga niyo kugira ngo n'undi muntu wese ubabaye abona Imana itagira amaboko yego amenye ko burya Imana ntifite yenda amaboko menshi ngo utuvenge ifite atanu cyangwa atandatu yego uko biri kose Imana igira amaboko abiri kuko twe tumenye mu ishusho y'Imana ibyo kimenyetso ntabwo Imana ari nka ka kanyarogoto kitwa miripate gafite ibiboko byinshi Imana igira amaboko abiri kuko rivuga ngo igira ukuboko kw'iburyo bityo iyo ibigira amaboko menshi yakaba ivuga ngo amaboko yanjye y'iburyo rero bavuga ngo nzakuramiza ukuboko kw'iburyo nzaguseguza ukw'ibumoso nkurindishe ukw'iburyo kuko igira abiri yego ariko amaboko yayo kubera imbaraga n'ubushobozi n'ubutware n'ibindi ugira ngo ni menshi iyo ikoze ikintu ugira ngo iteruje abantu ibihumbi n'ibihumbi yego ujya kwiyerekana bwa nyuma yego
wari ugifite ubwoba ko ubukwe bushobora kutaba? Oya, numvaga buri bube. Ariko nyine bukaba ari ubukwe buri aho ngaho nyine byo kugira ngo nyine ukore icy'Imana ishaka. Ariko nyine numva butari bwiza nk'uko nabitekerezaga. Nese karariwe ku ruhande rwawe harya hahise hazamo no kukwiba? Ngize ukuri bakimara kukwiba bamwe bamutuburiye mbere yaho. Ariko mwatekereje ibyo? Twari twatekereje iby'ubukwe. Bakimara kukwiba ni iki kintu cyakuje mu mutwe ako kanya? Narabuze ati ubungubu bwa bukwe ni bukibaye, mbona nta kuntu nta hantu hahamwe isigaje. Se bizanyura hehe, bizaca mu zihe nzira? Numva nyine ni ibintu binkomereye. Nareba ku ruhande rwanjye nkabona wapi, nareba mu miryango nkabona wapi, nkavuga se bizanyura hehe? Byabaye ibintu binkomereye ariko nyine ndanabyakira. Nese nkamwe mukorera MTN, namwe barabiba MTN ikabyihorera bikarangira? Narinzi ko buriya nese umuntu akwiba umuntu cyangwa yakwiba? Kuvuga ngo habamo amayeri menshi, abatubuzi nyine bagenda biga buri munsi uburyo bushyashya bwo kwiba, ku buryo na MTN itamenya ngo byagenze gute cyangwa yabakurikirana gute. Mbese bakwiba ibyangahe? Basi simbizi. Cyari igishoro cyawe se cyangwa yari n'ay'abandi? Cyari igishoro cyanjye, yarimo y'abandi byari 30,000. Ariko ayandi yo yari ayanjye. Nukuvuga ngo baba gusubije ku isuka? Nasubiye hasi. Ariko nyine Imana ikajya igenda ic'inzira. Ariko nkabona gahunda z'ubukwe zo nta hantu ho guhera, kuko nari buhere kuri icyo gishoro. Ntabwo wumvaga Imana igukoje isoni? Ntabwo natekerezaga yuko Imana yankoze isoni bingana uko nguko. Nubwo ngo wumva yagukoze agakeya ase basi iyo batwara dukenya bagatwara nk'ijana, ubundi nkagira n'ikindi mera aho basi. Abajura nta mpuhwe koko, nta bagome pe. Ariko nyine biza kugenda neza. Byaje kugenda neza ariko biba binagoye. Augustin, uyu mugore aguhamagaye nakubwiye ari sheri, aguhamagaye ati sheri barayatwaye, wumvishe umeze gute? Oya, jyewe ahanini ntabwo nababajwe n'amafaranga cyane, nababajwe n'agahinda yari afite. Yamumaga afite amarira menshi kuko yahise ataha nyine ajya kuryama, amuha ampamagara ari kurira, hashira nk'inota nk'ingahe ataravuga, numva ari kurira. Nanjye aho nari ndi mu kazi, numva nyine ibintu birancanze, ntaramenye ikiri kumuriza. Akumva yahoboye, yarize bitabaho. Ako mana warakoze mu bintu byiza Imana duhaye. Yari udahaye no gukunda. Umuntu utagira urukundo hari ibintu mu isi utashobora kumva ukuntu biryoshye. Yego, niba habaye ikintu kinezeza ni ukugira umuntu ukunda by'ukuri cyane, ukamukunda, wagira umugisha nawe akaba gukunda. Yesu, biba ari byiza cyane. Ndaza gushimira umugore wanjye uzi kugira umuntu ubabara akababara kukuruta. Abantu mwagize ibyago byo kutagira ubakunda, reka mbasabe akantu kamwe konyine kugira ngo mwumve urukundo. Muhamagare Yesu aze. Yesu akunda umugabo ku buryo akurutira umugore. Yesu akunda umugore ku buryo Yesu akurutira umugabo. Yesu akunda umwana ku buryo kuba uri imfubyi ntacyo bikivuze na gatoya. Yesu niwe uzi gukunda. Naka gakundo twavugaga karyoha nako aba yatuvunguriyeho cyane, akaduha ngo twumve ukuntu bakunda, dusobanukirwe ukuntu akunda itorero, ukuntu itorero rikwiye kumukunda. Kuko umunyetorero muzima apfira Kristo. Niyo mpamvu tubona ba Pawulo, ba Petero bapfuye babahora Kristo, kandi bakaba bapfa gapfa bumva babikunze. Nta n'ikimenyetso cy'ukunda umugore n'umugabo bakundana. Ntabwo ari umugabo wenyine wapfira umugore n'umugore yapfira umugabo. Noneho rero iyo babaye umuntu utamusangira agahinda uko biri kose gahita koroha. Wari utwaye, wari uparitse nyine. Yampamagaye nari ndi kuva
ikanombe nyine hari umuzigo rari najyanye kuko ntwara umuzigo eh ntabwo twara abantu aya nago ntwara abagenzi ntwara umuzigo n'icyo dutwara abantu nyine nabatwaraga mbere aho covid yaziye ubona imizigo ni irimo oya twahese tujyamo kuko gutwara ibintu abantu nago byari byemewe tujya mu mbezi kuko nguko ugenda umenya ahantu henshi rero ngenda menya abantu bagutuma ngenda menya naba nyine kuko abana abantu nago bagendaga abarokore benshi nyine bahitaga bashaka umuntu w'umwizerwa kuko nago bavaga mu rugo byabaga ngombwa ngo bari umuntu wasohotse babariwe bizera batume nubwo nyine bakagenda bahana ama nimero zanjye ngenda abagenda bantuma uko bantuma ngenda menyana n'abantu bo ku isoko aho njya guhahira na nyuma yaho nyine bikomeza nguko nkomereza mu mizo gukora ibintu bya delivering aho yego wagwaka moto rero mbona no wakawa akavimbo cyane suko byaba biryoshye waba umeze nk'abara delivering cyane rwose nibira bintu bano n'ibyo byabyiza ko harye buri bundi bya bintu n'ibyo byaryo byo kuderivaringa gukoresha moto cyane ariko ugufite amaboko ameze gute ugufite mu mutwara igare ubagwa ko niyo sport yujuje ibisabwa kuruta izindi zose yego ubu sinakwisukira tunarwanye uteye induru nakansoka niba oya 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 ntibikabe ntibikabe ufite amaboko akomeye icyo gihe rero umugore aguhamagara utwaye igare iye nari ntwaye igare ntabwo aguye aha nyine nk'uko gutwara igare cyangwa se ikindi kinyabiziga utatwara uri kuri telefone nase mbanza parika ku ruhande ndamwitaba nkimara kumwitaba numva nyine ari kurira gusa eh numva nyine mbuze amahoro muri jyewe nyine nk'uko navuga ati ntabwo nababajwe n'ibyo ngibyo bindi byamubayeho nase nita ku gitumye ababara kuko numva nyine iyo umuntu umukunda uba umukunda pe yego nyine numva nanjye mbuze amahoro aho ndi ndahagarara none numva icyo yagitangiye kuza bitewe n'ukuntu numvaga ndi kubyumvamo muri jyewe nibaza ikintu abaye atarakimbwira nyuma arangije arambwira ngo barantubure nahise ngerageza uburyo bushoboka nahise nta nyine mbanza ntitangira kumita ariko nahise mbanza mbwira undi mushuti wiwe nyine cyangwa kumukurebera tigenda ujye mu rugo ubanze ujye kumundebera nanjye ngenda mpamusanga nyine turamuhumuriza bwari uburyo bwo kugira ngo umurinde mbese ataza kugira ikindi kintu atagira ikindi kintu yagira yakora kuko ntabwo nari nzi ngo bamutuburira aya ngaya gutya sinzi nyine ubwo ngubwo birangira uko nguko wasenze ubwira imana ngo iki kuko urumva nyine imana niyo dutura byose yego warayibwiye ati yewe urankoze oya cyangwa warayibwiye ati ibi kuki ubyemeye oya kuki ubyemeye byo ntabwo wabura kubivuga cyane ko njyewe ikintu cyo nabonye ikintu cyose kuri njyewe kibaho kubera impamvu yego nta manuka ibaho ibintu byose nimba muzuma imana kubera ngo nkuyeho urupfu yego nkurinze gereza imiryango ndayikinze nuko iba yateguwe n'uko utabizi cyane iba yateguye kuko ukuriye w'impanuka umuriye impanuka se gute kandi ari impanuka kuko impanuka nyine ni ikintu kitateguwe kandi imana avuga ngo nyikuye undi anayikurinze samutamikana avuga ariko ndaguha akamenyetso ngo umenye kuko ntuba wizeye yego bati ntacyo ukaza kugenda nk'imodoka ikaguta mu muhanda icyo cyambayeho nk'inyongera mu ntara nari nagiye kuzana umuzigo i Huye mu mujyi ariko nyine kuko nk'uko nabibabwiye mu kiganiro cya mbere nabaga muri gurupe y'amasengesho noneho uwo munsi nari bubyuke njya mu ntuze njya mu mujyi ariko nta kazi kaho nari nararanye imana ikoresha umuntu arangije arambwira ati akazi ejo kazajya mu mujyi ntuzagakore akazi uzajya gufata mu mujyi ejo umuntu azakakubwira ntuzagakore ntagatareka ubu harangije haboneka akazi gafite amafaranga menshi ntagije ntavuga ati ubundi ubu ngubu ntago nabyumva nyine bya bindi wenda umuntu ashobora kukubwira ikintu kuko ukabifata nk'umuntu wenda ntumenye ko ari imana imukoreye birangiye ndagiye ako kazi pe ndagiye ndagapakiye kandi imana yakubwira ati ntugeyo irandeka ndagenda ngerayo ariko ndi kuvayo ngira ahantu neza nimba umuntu w'igare yaraturutse he naragiye ndi kumanuka igare riba riturutse ruguru ryambukiranya umuhanda
ubwo nari pakiye ibiro 170 ufite ibiro bingahe wowe kigi eh aho ufite bingahe nari ufite 57 ugapakiriza na 100 yego akumuni abagabo n'ubwo ubwo soro namfite ibiro bingahe ariko ibiro 200 mbishyiraho ku igare nkajya nyabugogo nkabigezayo ku neza nkongera nkagara uvuye hano kicu kino yego ibiro 200 200 uraza kontwara nange yes ubwo rero ubwo birangiye ndagiye byaragukubiza na nige wari gonzeho none ubwo mbambuze equilibre byo ryo nta n'ikintu ryabaye ryaragiye ryigumira ngo nyine byabindi ni nka kwakundi nyine umuntu imana igutuma ahantu ukanga kujya urufiruka kugeza urufiruka kugeza yego ubwo birangiye naragiye nkubitaho mbambuze equilibre na bya biro nari mpakije 170 ndagiye ngonga umusozi ryagari riragiye ririzingazinze n'isukari nari mbetse ibiramenetse ayiwe nge ndangije ndagiye ngo nkariya kuko naragiye nkubita ku musozi nyine ndangije ndenga umusozi ndagenda ngo hejuru yawo sinanakomereka sinagira iki ko warirukankaga rero yego kandi ko kabunyanzi batwaye amagare ahetse babiruka noneho nsubiye gusenga igare subwo ryangiritse ko ryarizinga zinzuku igare burarira norukiri rizingazinga bibitaba ni iskari nyine imwe igira ikibazo umva none ndagije noneho nyine mita mbona umugabo we wacu warufite imodoka sibye kongo batakiyifite birangiye nyine atatunguka abara araje apakiye uwo muzigo n'igare ryanjye nanjye ntwarana nabyo angeza mu rugo haciye iminsi ibiri dusubira gusenga imana irangije irakubwira ati iriya yari gasopo nari nguhaye ntazongera kukubuza ikintu ngo ugikore icyo wari buhurire na kimbere ya hariya mbese hariya nakurinze buriya icyo wari buhurire na kimbere ya hariya nicyo cyari kirenze cyari cyatumye nkubuza kugenda rero iriya yari gasopo nari nguhaye igare bwo warikoresheje kuranga ego ko ntago naje kugurira indi ntago ryari gukunda ego kagasopo k'imana gusa gasopo kayibaze uwo muzigo bari kugwanga bari kumpa 3000 bitatu twari gare ryose yego muntu dukurikiye imana ntikina mugakerenza ubuntu bw'imana abantu twasenganye kwa gatanu mu ijoro ryo ku marembo y'ijoro barabizi ko niyo jambo twaturi gusengera muri avuga ngo ataba umuntu ukerenze ubuntu bw'imana cyangwa ukerenze iby'imana nka Esawu wabonaga kurya ibishyimbo biburangire gusa ubu twarakazabusubirana cyangwa nta n'icyo bumaze ako kanya ni ikintu kitoroshye tugere ku munsi w'ubukwe ngiye ku munsi w'ubukwe naratitiraga kuko na MC ni ko kavido konyine mfite mfite umusafu ati yuu kirasusumira yuu nari mfite ubwoba babyo wowe wumva umeze gute ugiye kwa sobukwe ujya gusaba mu gitondo ni ibintu bitari byoroshye nyine ako nabana wenda wari wambaye neza nari nawe amakamera mani bari inyuma bakwiruka inyuma njyewe ntawe nari mfite hageze aho gusabira ntawe uhari bambaza bati nta kamera bazaye gutwara umukobwa w'i Kigali hano bagatenga urubabwira ngo nta kamera w'umunyamakuru kuri televiziyo kuko urangiye akoraga kuri televiziyo yego ni gute usobanura ukuntu umuntu presenta amakuru kuri televiziyo ari bukora ubukwe butagira kamera umushyitsi wiyongera kuruta namba nawe wenda wagiye nyine ugaragiye bari buvuga ati wa amakamera angahe abantu bacicikana njyewe rero byari ibintu byarandugaye ndagushimiye ko wampaye umugore mwiza nkakore ku imana wagiye kwa sobo kumeze ubute nyine urabona biriya bintu wari umuteguro w'imana nubwo wenda hari igihe twagiye dukora amanama tukagira iki ariko uzi inama z'ubukwe zarakozwe ebyiri mu naratumiraga abantu ntibaze zarakozwe mu cyumweru kimwe natumiye nakoze inama ebyiri z'ubukwe abantu banga kuza mutabyihoye none ya nyine ni bya bindi imana iba yibereyemo zabaye mu cyumweru kimwe ebyiri ariko uko byagenda kose nyine twarabyoruganije
hamwe n'Imana bigenda neza umva je nyine njya munoze njya muri dote yinjira nkareba ko no hateguye wabonye hateguye neza kandi nabonaga muteguye neza aho yego rwari duteguye neza nyine pe nkimara kwambara umukenyero neza na se ntekereza ukuntu njye narebaga kubwanjye nkabona nta nzira wenda aho ngo usa nk'ubiyakiriye sohotse hanze mbona abakamera barahari numva mu mutima wanjye birandenze uko uhita amaso anita nawe arahongana kamera anita na kamera turakosoje niba uri kuri kamera uyu mwanya niba uri kuri kamera mubona bisa neza cyangwa bisa nabi muzabibona n'amajwi aho amajwi ni ngiye muri kuyacunga yego ubwo ndangije nsohoka hanze nyine tujya kumva byongeraho abakameramani tutishyuye kubera ko umuntu ushaka kumenya agaciro videwo z'ubukwe ubu iziciriritse ziba ziri muri 300 kugira ngo uhamagare umukameramani aze gufilimira ubu 300 usibye ko ari n'izigeza muri miliyoni bitewe n'amikoro y'abantu yego none ukabona abantu hari gufotorera ubuntu ntawe yishyuye ariko imana wayishyuye byinshi koko umva ni ibintu byari bishimishije nkimara gusohoka nkareba ko tugiye ku murongo n'abantu n'abasore banyambariye na pare nkumva ko byose biri kuba ku bwanjye dukomeje tugeze muri sale aho ku mwanya w'icyubahiro yego nareba abantu ukuntu baretse akazi cyane ko hari no mu minsi y'imibyizi abantu bari hari umunsi w'akazi yego bari hari umunsi w'akazi nareba abantu baretse akazi kabo ku bwanjye nareba ko ntuhateguye numva ni ibintu bindenze ku bwanjye numva ndushije gukunda Imana cyane pe ntago nirase ngo mvuge ngo ngize ibirori byiza yego nibyo narabigize pe ndanishimye cyane ariko mbikesha Imana yo mwejo urushaho kumva ubwawo kwisha bw'Imana yego ubuti Imana yari ibizi ko napanze kwishyingira ikabikoze ibi bintu yego ntayizambona noneho yego kuri ni gara bizigonda ariko nibyo hari utuntu Imana ikora ukabona ko ni waningi wayo kandi ari ibintu byiza igukoreye cyane bakwibutse ko iriho igenga akantu kose yego hakora ikintu cyoroshye hanyuma umugendewe mu nzu wumva bumeze neza na cyane ko kudekora kenshi ntiwanabibonye ese agusite mbere ko tujya kumugenda ngo nsubize icyo kibazo yego wari warigeze wambarira abantu ngo ubadonere badonere iyi kwa kundi nyine wambarira umusore njyewe uzi uko nkimara gukizwa nari umwana nigaga muri primaire yego nibwo Imana yambwiye kubera ko ari z'agahinda ko nabuze amahirwe yo kudonera umuntu yego najyaga njya kudonera abantu bakareba urukara mfite bakareba utuguru ntibize ko museka yego yere ngo tubate ariko ubu muzajya mumbona gutya mutekereze urukara umeze gutya yego umugore yangaburiye yansize mutekereze noneho ndi kwa mama ukuntu nabagameze yego ntabwo ndi kagakara kameze nk'agakona yego urumva kakungo neza neza noneho ikindi shyiraho nuko nari umuhungu ntabwo ngo tugire isuku mu buzima busanzwe biragoye kuzabona umwana n'uwo mu cyaro ugira isuku yego ndibuka ko umunsi umwe nagize amahirwe yo kujya kudonera umuntu tumaze kwitegura tujya gusohoka basanga nta nkweto mfite bahita bareba undi muntu wari hafi aho yambaye inkweto ariko z'amabusane dongora n'inkweto haba uzi uburyo n'izi bumoso yego iyo ufite inkweto z'amagusane rero ufite urumwe ari ukuri urundi rureba hirya uwo muntu we yari yambaye inkweto ariko ari amagusane nyine rumwe rureba iburyo urundi rureba ibumoso bati ntacyo uyu we niwe wambaye inkweto ndababara mbwira Imana aya mahirwe nayo yarancitse ariko maze gukizwa Imana nambwira ngo uzadonera yego kugira ngo ushire icyo gikomere Imana izi utuntu twose tudukomeretsa nubwo hari igihe wowe utagira ngo Imana ntiyabibonye cyangwa ntiyabyitayeho yego siko naje kudonera di biri mu najyaga nishyuza Imana yego kuba ko nakunda nubwo kujya kuvumba nakunda nabona ngo ubukwe butambutse nkajya kuvumba yego umunsi umwe rero Imana ima kudonera nica nta handi imbere ariko hari ntabwo barya narayibonye kuba ko nyine navumbye cyane kuvumba ararya cyane agahaga
hakaba dori ntago bahanga nabyo ndashimira nako abisohoje ariko narinziko nimpajya none kuko umpajya kandi bizane niba nukira hari imbere nzabirya birya byose kuri abagira mamwirishwa gakeye nafanga ndi mu mibare bani biranda birya na biranda birya hageze nsanga ntago wemerewe gukoresha ubwire imana ntakira koze kubisohoza kumbi nawe uri mugenzi wanjye nako yumva ne ariko bantu mukuru uko mujye mwibuka ko natwe nubwo tudafite amasura meza ngombwa nkaryoshya amafoto ariko dufite imitima umutima w'umuntu w'inzobe n'uwo muntu w'igikara natwe amaraso aratembera nk'ayandi ibintu byaturiyo ubwo utabutamereye na rimwe rero ubona abantu baragushaka cyane nabonye emusa avuga ati izi ngabo zawe ni feki zizayamanitse umva gumasupe kirajya avanga ingabo zirayamanitse oya nyine pe narishimye ariko nyine turiya tuntu ni utuntu turyoshye ubukwe kuko nawe ntoruzi ko bari buyamanike iyi ntabwo nari nzi ko bayamanika kuko ariko ndabona nawe mugeni wowe byari bimeze gute iwanyu iwacu rero byari ibintu biryoshye ese ubundi buri umwana ukangaye iwanyu tumuherereze none se ubwo iwanyu bakuru bagiye bakora ubukomeze bakuru banjye bagiye bakora ubukwe nyine bwo mu cyaro yego ubu nabo koze ubukwe bw'iwanyu mu muryango yego gute se ubwiza ukuri wasize inkuru njye nakoze ubukwe bwiza bagendaga mu cyaro kuko ntibagenda bambaye ibintu bagenda n'amaguru bagenda n'amaguru n'akaradiyo hari n'umuntu uba wikoreye akaradiyo inyuma akagenda ntabwo kabura ryo abana mugendaga baterura ikanzu bakagenda bayiterura mu ntoki biruka mu cyaro baba bagenda nyine n'amaguru n'abantu babashagaye n'akagoma bagenda babakomera amashyi babaririmbira urumva rero bitandukanye n'ubwanjye ubwanjye bwari birimo ibintu byinshi byiza by'ibisirimu aho wari wicaye mu nzu uva kumeze mu nzu rero aho nari nicaye mose wo zaranyishe pe kubona abantu barenga makumyabiri bose bari kwambara ari we bari kwambarira mwambaye benshi twari benshi urabona ko mu gihe cya dote abo bose n'abakobwa imyenda y'ubuntu ku myenda y'ubuntu uriza amafaranga aba yashoboye kugira ngo uriya myenda yambare ndayacyubahira nk'uko wamugana ipaharo niwe wabwiye ibintu wandikiye abaroma arababwira ngo ubwo imana itimanye yesu ikamutanga ku bwacu ni mu baroma igice cya munani hari niba nibuka neza kamanze ndeba ayo magambo nyasome abantu babyumve neza abantu bahangayikishijwe ngo n'ibiryo ngo n'abagore ubw'imana yaduhaye yesu abaronga umunani itatu kabiri aravuga ngo mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese izabute kumudara n'ibintu byose nta kintu ku isi gihenze cyaruta kuba imana yari kwambara igisuzuguriro cyo kuba umuntu nkatwe mwana uzi ko ibindi itabitwima ubona rero imana guhaye yesu kongeraho n'ibindi byinshi byaranejeje wese wajyaga udonera abantu nibuze ariko namba nawe wenda abantu babona ko waryoshye nanjye rero tumeze kimwe nanjye nta muntu nigeze ndonera gusa ikintu nakoraga wenda mu bukwe ndagishimira imana nabyo ubwo bitabaga ari ukudonera ariko nakundaga kubyina cyane noneho we nagusite mwahuye muhwanye mwese mubyina wabonaga abageni baje ukababyinira yego noneho ababyinira ndakana gatonya nkumva noneho ndashaka kujya mu itorero nino ribyina kinyarwanda ku buryo nzajya mbyinira abantu noneho numva mfite uburenganzira ndi fiyeri nisanzuye wese bakuzizaga iki kuki utadoneraga niba wabaga wambaye nka pamfire njyewe ahubwo ntago mwegemwe mwari n'igihe bikara gusa noneho njyewe nari meze nk'abahungu
guteseka ari ne nk'abahungu eh kubera kuva nyiri umwana ntabwo najyaga numva ko ndi umukobwa kinzagara eh urumva rero umuntu umeze ko nguko ntabwo wari kuvuga ngo bivuze ngo wari kuvuga ngo habda ni cyo kugendisha abana gakeya oya ntabwo nabishoboraga cyangwa kwambara makanzu ntabwo nabishoboraga urumva rero nta muntu wari kumbwira ati dugwe no donere se kudonera wambaye ipantaro nyine nkumva ntabwo biri kuza neza urumva ari barakizwa wowe warakijijwe se ugakora aho mariye gukizwa rero nubundi numvaga kudonera tabikunze cyane kubera yuko ikintu numvaga kindimo nukubyina cyane none we na ugiste mwakundaneye kubyina rero oya hano ntabwo mujya muhabyina oya aha ntabwo turahabyina ariko nko mu kuko warabivuga nta radio ndabona ko nta radio nini mufite ufite nk'ikirado kinini kidunda mwajya mushyiramo mukabyina cyane rwose shyiramo igisirimba tukabyina mwese se mwabyina wabonye ugiste abyina yego ugiste wabonye umugore wabyina yego babimeze bi bari neza nyine kubona couple bishimye murabyina na nuko ukora icyo gutera ikorasi ugahituruka iryo byina nawe ugaturuka ari okay ya reka nkubwe nk'umunsi twageze twabyinanye wa munsi haboneka iriya support ejo bundi iriya yaciye kuri nocano naragiye nyine nkuko nuko cyaje guhamagara turi kumwe naragiye nkuko nyine nkuko nari namaje kumva ko ari umugore wanjye numva ko nta kintu ngomba kumuhisha naragiye ndabwira tereva dore sheri amafaranga dore dufite ubukwe ejo bundi kwa kane dore ngaya amafaranga imana yaciye inzira araboneka nta ruhare twe tubigizemo ari gutanasabye eh utanasabye cyane kuko gusaba nabyo ni bibi yego bibira ntibyemera abantu bajye babyumva neza none ubwo birangiye yaragende yamuhereza twayarambitse ahantu turabanza turasirimba singiye kubeshya wabo kandi kuko ntari marera bivuze ngo nihera amaso abaturanye nyine baraje barahurura baravuga ati cyane abantu bimeze gute ariko twarishimye neza pe cyane turabyina turasirimba mba byari ibintu bikomeye ntabwo uba wumva nyine ufite isoni zo kubona ubyina n'iki oya banza nyine biterwa n'impamvu rega ibitumye ubyina yego wabyinishijwe n'iki nabyinishijwe n'ibyishimo numva nezerera imana cyane nkayibuka imirimo yagiye ikora nkatekereza ko imyenda yabonetse nta ruhare na ruto mbigizemo hanasabye nk'uko nguko nkabihuza byose kabura ikintu ukorera imana ariko se mu by'ukuri njyewe wenda na mbere yuko tuza gusoza ngo mbareke n'iki kintu mwakoreye imana cyatumye izirikane neza mwayigiriye wenda ngo ibiture nubwo bibiri bivuga ngo nta wayihaye ngo uzamwiture ariko biri kose hari ibintu imana ikorera umuntu ukabona ko uyu muntu n'imana bafitanye akabanga kari hirya y'ibyo abantu babona hirya yo kubona ugahita nyonga ari gutambuka n'igaruka mucaho n'imodoka cyangwa uri na moto ariko kumva afitanye ibanga n'imana riri hirya uburyo hari umunsi umwe rizaza rikajya ku karubanda ukabibona ko uyu muntu hari ukuntu rwose buryo yari akwihishemo wajya gusenga imana ikakubwira ko isaba gukorera ubukwe nawe cyangwa uri wa murokoro aho ngaho usenga ku cyumweru cyangwa ku isabato gusa najyaga senga imana njya gusenga nta nubwo imana nayibwiraga cyane ku bintu by'ubukwe kuko numvaga ubukwe kumva nta hantu bizanyura hari ibyifuzo abantu banga gusengera ko babona nta kintu nta nzira ukabona ahubwo ati imana uzabikore mu bushake bwawe uzi ibyifuzo nyasengera kereka ikintu cyose ntiyishimiye yego imana yampa igare yampa n'imodoka ngenda yavuga ati imana uzabikore nkawe nk'imana ibindi byifuzo ntabwo nakundaga kubisengera cyane wowe icyo wapfaga n'umugabo najya gusenga bya byifuzo byose najyanye imana ntigire ikintu bimbwiraho ubwo imana ikaba ati nzaho bakorera ubukwe bwiza yarabikoze se koko ukurikije uko wabyakiriye bwari bwiza Imana yadukorera ubukwe bwiza nk'uko yabivugaga
Imana irinda isezerano ryayo iranarishyigikira bwabaye bwiza amaso y'Imana abana bwiza amaso yanyu cyane byoshye hari gikubwira bwiza ariko ntibwo bwiza amaso yawe hoya bwabaye bwiza kubera yuko Imana iyo irinda isezerano ryayo yabanga Imana nzabakorera ubukwe bwiza nkabe nkabona ntanzira na wenda nzaza bakora ubukwe bwiza hanyuma mwipangiye mwebwe kwishyingira yego urumva ni ibintu bihabanye se bizaca muzihenze se nubuhe bukwe bwo kwishyingira ise bimeze gute ukabona nyine ukumva ntago zibyari byo ariko Imana yiragakomeza ati nzabakora ubukwe bwiza yeye kambwa ati nzagukora ubukwe bwiza kandi kumunota wanyuma akira ku munota wanyu munota wanyuma ntabwo umutima wumva uri kugenda ubyimba ku minsi yagendaga yegereza kandi uko iminsi yagendaga yese umunota wanyuma uzagera ryari si umunota wanyuma ni iriya tariki se bizaba ari mu gitondo umunota wanyuma nkumva ntabwo mbizi nkavuga atari ko ubwo Imana yabivuze sanabikora ubona irabikoze mbona irabikoze kuko ku munota wanyuma muhagaze ku ruhimbi muri gusezerana nkumvaga mu mutima imeze gute ni ibintu binejeje cyane kubera yuko hari ukuntu hari ibintu byatuma ugera ku ruhimbi yego cyambere nturi umukozi w'Imana nturi pasiteri nturi mwarimu nturi kugira ngo zagere ku ruhimbi utari no muri korale ibyo ni ibintu bihabanye harya buri abantu ngo bicira mu kibaya niko numva babyita baba bifuza kuzamuka hejuru hari ukuba ufite icyifuzo mana utinzicara nibyari nzicare hari cyangwa nzanahagarare cyangwa sinzagire n'ikintu mpavugire ibyo byose rero byarandenze mana ngeze ku ruhimbi kubera impamvu y'ubukwe kubera ko nabaye umugeni kubera ko numva bini ibintu bindenze singera mu kagarama kone nsanze na mbonye amasara wa rugambere rwose nsengera mu kagarama sa mu gatenga rero sa mu gatenga cyane ni heza cyane narahakunze Auguste ahantu wabyiniraga kwakundi yego n'uwo munsi abantu nawe bagiye kukubyinira yego wumvaga bimeze bite byari byiza cyane hari igihe nyine winjira ahantu wowe bitewe n'ukuntu wagiye ubona ibitangaza by'Imana guhera mu gitondo kugeza noneho aho bigeze mu rusengero wareba kuntu noneho abantu urusengero rwuzuye ari wowe baje gushyigikira kuwa kane noneho mu mibyizi wareba abahori korari hori nation nayo ndayikunda cyane ukareba kuntu abantu bafite akazi bafite imirimo igiye itandukanye biga umwe akazi baje kukuririmbira ukareba abapasiteri njyewe barambwiye ngo nijye muntu wasezeranye hari abapasiteri benshi si ibyo ukareba ko n'abapasiteri buzuye ku ruhimbi nayo ukabona ni imirimo y'Imana none wakwicara kuri za ntebe baba baguteguriye hejuru wa mugani we dape ngiye si bwo mbere nari mpageze kuko hari igihe wanafashwaga ubyina ukahagera nkahagera ariko za ntebe z'ubwari ubwa mbere zira n'umwihariko abantu bajya mu rusengero mu mibyizi kwanga bazicaramo nibuze bashira agahinda kimwe n'izinzayicaramo ziba bitandukanye urabona hari uko ruteye intebe ziba ziri kuri ya kote y'ahangaha niyo bayishyize hano imbere iba ari y'umwihariko wabonye ko bahashyira ebyiri n'izindi ku ruhande bayikikije z'abapasiteri gusa urumva rero ntabwo ari ibintu biba byoroshye nyine warambura amaso ukareba abo bantu ukuntu bimeze ukumva mu mutima wawe urushije gukunda Imana ukumva ko nibyo itarakora n'ibindi zabikora watekereza ko wowe ku bwawe warebaga nk'umuntu ukabona nta nzira ariko watekereza nanone ku uwo munsi ugasubiza amaso inyuma guhera ku munsi wa mbere y'ukuntu byatangiye ukarebaho umuntu avuga ati ndatanga amakazi ya feni yafata ukarebaho umuntu avuga ati yewe ndatanga imyenda umva ukareba abantu bararya yes bararya byaranasigaye niko numvishe twari twagiye mu murenge twari twariyeho bikeya nyine ariko twarariye nyine wa mugani wawe abantu ari ubwo
no uwo munsi wari yadukiye kandi ari n'iminsi wajya kubishaka yego cyane bizira rimwe ari byinshi utanemererwa kurya ngo hari ugomba guhisha ingeso oya ntacyo nago nago byambabaza kuko nanita nago byamubabaje anita nayo twarajyanye ese wowe warariye ani nama kameramani mu cyamuho yego amuhanye ahabona yego ubwo urumva byaranshimishije kubona abantu bambwira ngo bariye banyweye biranasigara kuko nabaje nyuma yaho numvise ngo barariye sibyo ubundi waratekereza guti wajyanye nk'uko iwacu mu cyaro bakabona ubushera bwinshi barabimwe cyane nabyo twarabigambiriye ariko ubu bukwe cyangwa iki gitangaza gikomeye Imana ikoze mu buzima bwanyu kibahaye ideni ringana gute mu maso y'Imana gitumye mwumva mufite ideni ringana gute subu sinzi ukuntu naringanye kuko urabyemera se kwigiye ideni rinini cyane rinini cyane umuntu umugiye Imana ideni cyane umuntu wese ufite Imana ideni ajya ahora ryibuka ntabwo Imana ryibagirwa yego abantu Imana yakoreye ubukwe abantu Imana yahaye amashuri abantu Imana yahaye abana abantu Imana yahaye abagore n'abagabo hano ideni ni igihe gikwiriye guhora kikwibutsa ko Imana yakoze ibikomeye kandi iriho cyane icyo binakwibutse ko Yesu azaza gutwara itorero cyane ahubwo azakujyana icyo nacyo duhora tujya imitima yacu ikibuka ku manywa na nijoro tuvuge ngo ubw'Imana namwe ngizamo ubukwe bwiza ikamu umugore n'umugabo uzamenye ngo Imana yaravuze ngo izaza gutwara itorero cyane kandi abanyabyaha bazarimbuka ngo urwore gasobana mu mutima umuntu udukurikiye kuko ntaho nyoro kibuka Imana yarakubwiye ngo iza kuvana mu gihugu kujyane mu kindi irabikora ni nayo yavuze ngo izahana abanyabyaha yego kimo haramubyibuka amagambo niyo so yavuze ariko reka mbabwire impamvu nyavuze kera twajyaga dusenga twaba turi nko muri korali cyangwa mu rusengero kumva Imana ivuze ku bantu iyo umuvuze bibiri iyo umuvuze bibi iyo umuvuze bibi noneho biza kuntera ikibazo ntabwo byari ishyari nk'ishyari ariko byari ikibazo umutima nkabwira ni Imana uyu muntu turi kwatura byibuka yihaniye ubusambanyi n'ejo bundi yarabwihaniye uyu nawe uramwize n'umweskoro urumva iyo batura abantu byumva yego hanyuma tugeze mu cyumba cy'amasengesho urirahera uti mwana wanjye pamfiri nzakugira neza nzaguha perimi nzaguha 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 uyu muntu yahoze atugaragariza ishusho ye byafite ukuntu bingana hanyuma ngiye pamfiri mwene mariya ugiye kuvugana nanjye unjyana kizabona uramira ngo tugende kizabona tujye kuvugana ahantu hatari abantu icya mbere iyo imana ivuganye n'umuntu mu iterano mu ruhame abantu bose batumva ko uwo muntu ari inshuti n'imana akantu kararyoha yego ubu ni nko kumva ngo perezida ngo yaguhamagaye abantu basohoka kuri yellow paper zino mpapuro marazizi zino z'inama y'abaminisitiri ibyemezo abati pamfiri bamugize uyu kabe ko siriya muntu bamubona ko leta imutekereza nayo rega hariya ni perezida uba wakunda nihagari ikintu cyoroshye uba gutekereje havuga ngo mana aba bantu iyo tujye kubaha amasezerano kuyabahera ku karubanda ngiye wajya kuyama ukanjyana mu myobe pfiriye ubu nta muntu umenya ko tuziranye nge nawe yego mu ngiye wunzizi ariko se kandi aba bantu iyo ubaha amasezerano gutya mu byaha ubu ugambiriye iki igihe kimwe ndi gusengera ambwira ngo utekereza ko nshyigikira bari abantu mu byaha byaba ariko si byo ahubwo ni ukujya ngo ku munsi w'urubanza nzabereka ko nakiranirwa ngiye wakubwiye ngo nguhaye umugore ngiye wakubwiye ngo nguhaye umwana nguhaye inzu nguhaye visa nguhaye nanjye mvuze ngo uzane inkozi z'ibibi rero akenshi abantu twita ku byiza Imana ivuze ntitwite ku byo ibisimba ivugira ngo isite na Clarisse ndabivugira ku muntu ukurikiye abyumve neza ni umurimo wanjye ivuga butumwa Yosuwa amaze kugera i Kanani yamaga abisirayeli bose arabwira akamabwira imbibutsa nta kintu cyiza na kimwe Imana avuze mu byo yatubwiye cyose kibuze yandi magambo nta cyiza Imana tubwita duhaye ariko ndashaka kugutsa abisiraheli hari n'ibindi bibi yavuze nimuramuka mutayumviye nabyo bizasohora abantu badukurikiye bajye bahora batekereza kuri ibi bintu ibi mbivuze kandi mwihangane kubatongera ndabatongera mu maso y'Imana uyu munezero w'aka kanya ejo hashobora kuzamo ikindi kintu kitari cyiza bibaye byiza mwabyandika hano mu mutima ntibisibama ariko harijya agahinda kaza kakamera nk'isuri biguye hejuru na nyuma ukazabitabura ariko hari agahinda kigeze kabisibama kuko nujya mubona isiba isuri isiba marigore tugakora umuganda yego ariko ibintu byo mu mutima byo ntabwo byo bisibama ukavuga ngo mfite ibihamya by'uko Imana iriho kandi igira neza iki kintu kibi kimbayeho
ntabwo gisimbura urukundo Imana yanyeretse hanyuma nawe uzatamba kuko Imana yangiriye neza iki kintu kibabera igihamya cy'uko Imana iriho hari kese ugeramo ugatanya gushidikanya ku Imana itabaho kuvotiza urankwa n'ubu mushaka kumara iminsi mutarasama yego agenda nekazigire kabibagiza ko mwabonye Imana mushaka gusama ikavamo nabyo n'undi mubabara ariko mukwiye kugira ibihamya hari ibibuye Imana bwe Yosuwa ngo nibashinga bakimara kwamuka kugira ngo nibajye bahora babibona ngo nabaze ukuru bazayibona bakayoza ariko birabibuye bavuze iki bazavuye ngo Imana yadukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa nitwamutse inyanja itukura nta bwata dukoresheje kandi tugeze no kuri Yorodani mubona Yorodani irutanya abarongo Yorodani icyo gihe nini cyane pe wenda uyu munsi ugenda ikama ariko icyo gihe nini cyane yayitwambukije yafasha ibwiye amazi ngo ariko nahagarare yareke gukomeza gutemba hepfo akomeza kwambuka aho umutse ibi bibuye nicyo bitwigisha kandi mu buzima bwanyu wenda mugize amahirwe mwambaye impeta impeta nabwo izahore ari ikimenyetso kikwibutsa ko hari ibintu Imana yakoze kuruta uko uzumva ko ari ugisita yo kwambutse cyangwa ari karesa yo kwambitse uzavuge ngo hari impeta Imana yanyambitse ndi umunyonzi bamaze kunyima njyewe nicuriza gatumitiri twanjye batwunyiba nta kintu na kimwe Imana irakora yego iyi ni credit Imana ibahaye yego muraho yemwe abahumeka nabumva ibyo mvuga mufite credit y'Imana uyu mwuka ni mwabona icyo muwishyura mujye ejo bwo nakoresha ikiganiro ndamu ntanyeganyega kubera uburibwe afite kandi nta kintu yabaye ntiyavunitse ntiyagize gute byagiye byiza na gake gake yarambwiye ati ibintu tuvugane ariko ntunkore ko arababara birinze ku muntu yatekereza arambwiye ati Imana iramutse impaye kongera guhagarara ku maguru yanjye kandi arafite niba yaciye ikama guhagarara ku kuguru kwanjye sinzi icyo nayitura ibi Imana ikoze ibi bintu umuntu udukurikiye nubwo we ntabyo Imana igukoreye uri kumva wenda wowe ntabihari Imana ikoze kwa Augustin ni wowe yahagera yego mukobwa ubona imyaka ikujyanye ukumva umwanzuro no kugiye kwishyingira kwibutse ko ni wishyingira uzaba ukoze icyaha kandi suko Imana abuza amaboko ko gutabara iki nacyo tujye tukibuka ntabwo ubukwe busengera kuko wageze muri fiancaye oya abantu babyibeshya burya y'amasengesho menshi mwagiye musenga niyo yateguraga bintu bintu cyane ntabwo amasengesho apfa ubusa imbere y'Imana umuntu rero niba wumva uteganya kuzagira ikintu kugera mu myaka 20 imbere tangira igisengero uyu munsi kitaragerwa ndumva nabwiriza ati amavuta amavuta karari ugiye kugira ikintu wadusabira abakobwa badukurikiye abakobwa benshi bishyingira bakunda kurwara indwara yo kuvuga ngo nta mukobwa ugira idini warabyumvishe idini ry'umukobwa cyangwa ry'umugore n'umugabo biriya bintu ni ubugome bwa satani bwinjiye mu bantu Yesu aruta umugabo Yesu aruta umugore Yesu aruta abana kugeza ubwo umuntu akubwira ko kuba njyewe ndi umukristo wenda reka tuvuge iby'amadini ariko mu by'ukuri ikikomeye ni ubukristo si idini ariko kuba ndi umukristo kuba nava mu bukristo nkajya mu bisilamu akumva ntacyo bitwaye azagaruka nyuma kuba dusenga dukijijwe ariko dushobora kwishyingira akumva ntacyo bitwaye azagaruka nyuma na Augustin nawe uraza kugira ikintu ubwira abasore abona ko bitakunda nta kintu na kimwe yashingiraho na cyane ko nawe wari indobo nyinshi nkanjye abantu batari indobo rero nabagira ngo ni ibintu by'i Rwanda indobo arujore abantu kubita rwose batambuka hariya hirya kandi mana kaba ati ndari kugenda cyagukunda ntabwo nagutera indobo cyane noneho tuze gusoreza karari ni iki kintu ushaka kubwira abakobwa bambwirira Imana babo icyo nabwira abakobwa bageze igihe cyo gushaka cyangwa se abumva ko cyarenze cyangwa se kitaragera muri rusange icyo nabwira abakobwa ikintu cya mbere nababwira ni uko Imana iriho kandi ishoboye byose Imana yaradukunze mbere na mbere iduha umwana wayo Yesu Kristo ifite byose rero
nimba yaremeye kuduha Yesu ikaba ifite abagabo ikaba ifite abagore ikaba ifite byose ibyo twebwe twifuza byose ku Mana irabifite icyo dusabwa twebwe no gukiranukira Imana tukayegera tugasenga ubundi Imana ikikorera imirimo yayo ntago rero bagomba gucika intege kubwo ibihe barimo kubwo imyaka ibajyanye kubwo ubushobozi ari ntabwo umve ko wafata icyemezo cyo kwishyingira cyangwa se ngo kukuri ya tudahuje idini ngo rekanishyingire kubera yuko mbona oya icyo nababwira nuko basenga Imana iyo igira inzira nyinshi icishamo ibintu nta kindi nabifuriza nabo Imana izabahe umugisha kandi n'ukuri bayegere gusa Imana yizikorera ibyayo yego August yego niki wabwira abasore wababwira iki baratire Yesu kuko uyu munsi nkubwiye ngo turatire urukundo umugore wawe mukunze wabona fact tukavuga uti kubona ndi umunyonzi kandi wawo hari uwo natereze bikangana hari ananajya no kubaza ntumva barankubitira kure ariko ibyo ukabiratira umuntu akabyumva yego ratira abasore Yesu ku buryo ubereka ko kuko Yesu yaruta umugore niba ubona byakunda kuko hari igihe tubabwira abantu ibintu bidashoboka yego nurangiza dusereze udusengera yego murakoze icyo nabwira abasore nimwizere Imana Imana nasanze itarebera ku bushobozi umuntu afite itarebera ku buranga umuntu afite nasanze Imana idukunda urukundo rurenze urwo rwego tuyikunda aho ugambirira gukora ikintu runaka kibi ariko yo igakomeza kugukunda aho nasanze Imana yo ibifite umugambi munini kuri jyewe cyangwa se no ku wundi muntu uwo ari we wese uko byagenda kose tureke kwiheba cyangwa se kwiyahura ngo dukore ibidatunganiye uwiteka Imana ahubwo twizera Imana kuko nasanze ari Imana ihera kuri zeru kandi igakora ibintu ijana ku ijana aho umwana w'umuntu areba akabona nta nzira Imana yo ikabifite inzira nyinshi cyane inyuzamo ibintu kandi bikagenda neza nimuyizere kandi muyikomere mwongere kuyizera n'abari barayiteshutseho nanjye kubwanye nabonaga nta nzira mbona nta muryango mbona ntake ariko Imana yo ikora ibikomeye inyuranye inzira izo twebwe twatekerezaga tubona ko bidakunda ni nkuko nawe ushobora kureba ukabona nta bushobozi ukabona nta nzira ukabona nta kundi kuntu wabigenza ariko ikintu nakubwira komeza wizera Imana Imana ishobora byose kandi igira neza yatumye nambara impeta narabibonaga abandi bazambaye nkabona ni ibintu rwose gye ubanza bitazambaho nawe byakunda kandi komeza kugirira icyizere uwiteka Imana kuko ashobora byose nibyo nababwira mureke kwiyahura cyangwa se gukora ibidatunganye ahubwo mwubaho uwiteka Imana ibindi Imana izabyikorera nuko murakoze nicyo nababwiraga ndagira ngo mfate aka kanya mbere gusenga mbanze nshimira Imana nanjye ibyanyeritse Imana kurundi rwego yego ni ukuri nagiye nyibona kenshi ariko kubona ubukwe bwanyu byongeye kunyigisha Imana kurundi rwego yego ariko kandi byongeye kunyereka amaboko y'Imana mu bantu yego ndashimira abakurikira Bewora bose umuntu wese wagize ikintu akora yaba arokoze mu butunzi Imana yamuhaye cyangwa afashe umwanya agapfukama agasenga kuko ushobora kubona amafaranga menshi ukabona imodoka ufite ibintu byose ariko wajya gusaba ugasanga yasaze cyangwa wagenda imodoka ikaba ihirika ariko n'amafaranga ntiyari bubashe kumira ibyo amasengesho arabikora yego
Inge nkunda no kubisaba abantu ko ni umuco nageraga cyane kandi wende umunsi sinyikora nk'umuco nka kera ariko hari igihe nafataga nka buri wa gatanu yego ngasengera ubukwe bw'abantu ntazi n'abantu bari umuhungu wataye umutwe bari umukobwa wataye umutwe yibaza ngo ejo bazaza gusaba bigende gute hano Imana ifite akazi nuko wenda benshi ariko mutaka ukumva ariko karahari ugiye ufata umwanya buri wa gatanu ugasenga uvuga uti ndasengera ubukwe mu Rwanda kenshi z'amakuru kuko gataratu mu cyaro bakora kwa kane n'ahandi ubwo cunga umunsi abageni bazakora ubukwe vuba aho muri karitsiye wanyu ukabasengera biriya bintu ntutekereza ko ari uguta igihe ni ikintu gikomeye ni inkuru ikomeye ndashimira rero abantu basengeye Auguste mu bukwe bwe cyangwa abagize icyo bakora mu butunzi bwabo Imana ibahe umugisha kuko muri abakozi b'Imana umukozi w'Imana ukora iby'Imana ashaka ko bikorwa gusa agaruka kubwiriza ari igihe tubyibeshyaho gutyo cyangwa kuririmba cyangwa ni ugukora icyo Imana ashaka ko gikorwa ni wowe umukozi w'Imana urakoze cyane yes hagati aho ngaho icyambere ndabanza gushimira Imana iyo yemeye ko dukora ubukwe tutishyingiye nk'uko twabipangaga twebwe nk'abana b'abantu ahubwo yo ikagaragaza ko ari Imana ishobora byose kandi ikora ibirenze ibyo twebwe twayisabye. Ikindi cya kabiri ndashimira umuntu wese wagize ikintu akora kugira ngo ubukwe bwanjye bugende neza. Ndahera ku iterero rya DPR Gatenga muri ababyeyi beza mwaradufashije mu buryo bushoboka ubwo ari bwo bwose. Ndashimira amakorali yo mu Gatenga mwaradufashije ikindi ndashimira pare yambaye hafi turashimira na Marene wabaye ku ruhande rw'uyu nguyu n'abantu bose mwadushyigikiye abagiye bakanda kanyenyeri abayaduhaye kashi n'abandi badusengeye Imana ibahe umugisha mwinshi cyane nabitanze mukahagera abo twakoranye amanama mwese bigoranye Imana ibahe umugisha mwinshi cyane Imana idakiranirwa irahera mu ijuru izabibibukireho kugeza n'ikindi gihe icyari cyo cyose igihe muzamugera mu byago Imana izagiye buka uno mwanya mwaduhaye n'ubutunzi bwanyu mwakoresheje nshimira n'abantu bantwaye mu modoka ntago kubwanjye nabitekerezaga ariko Imana irahera mu ijuru ibahe umugisha mwinshi cyane kandi yo ibibizi kurenza uko twebwe tubizi gusa turasaba ikumva nanye ndabo basaba iyo mugisha Imana ibahe umugisha kandi mwarakoze cyane mwarakoze gushyigikira urugo rushyashya rwa Auguste na Clarisse ibisigaye Imana iduhana umugisha kandi turacyari kumwe nuko murakoze na Clarisse nawe twari kumwe munegana ijambo bakoze mbere na mbere nanjye ndashima Imana yabanye natwe ikaba mu ruhande rwacu ikadukorera ubukwe bwiza n'ukuri Imana ishima kandi ndacyashima cyane itorero ryanjye nanjye aho sengera mu Kagarama bambaye hafi bangiriye inama baransengeye bishe byinshi ku bwanjye ndabashimira ko banshyigikiye n'ukuri Imana ibahe umugisha ndacyashimira rero buri muntu wese wagize uruhare kugira ngo ibintu bigende neza nk'uko byagenze neza n'ukuri Imana ibahe umugisha cyane cyane ndashimira Marena n'umuryango we wose baritanze cyane bikomeye kuruta uko njyewe nabitekerezaga kuruta uko njye numvaga bizagenda ndabasabira Imana yo mu ijuru ibamera umugisha utagabanyije n'abandi bose twarabanye mu manama byari bigoranye kwica akazi byari bigoye mva ariko mwese aho muri hose mwebwe mudukurikiranye mwagize ikintu mudufasha kugira ngo bigende neza ndabashimiye ndashimira rero cyane na groupe nsengeramo n'ukuri
mana yo mwijere bamera umugisha ngarakomeje murasenga nuko ni narabibonye nabandi bose bansengeye kugira ngo buno bukwe buzagende neza mwese ndabashimiye imana yo mwijere byumve yuko mbashimiye kandi ibamera umugisha nuko ri mwarakoze cyane yego kubaye imana dusenge Data twese tuyahera mu ijuru wowe mana ituzi neza wowe udusobanukiwe wowe uzi imyicarire yacu imigendere yacu ndetse n'imihagurukire uzi uko tugenda ndetse n'uko tugaruka uzi aho dutuye uzi ubuzima bwacu bwa buri munsi mana turagushimiye cyane kuko ushobora byose nta kikunanira mwami ni wowe waremye isi ukarema ijuru Niwe wahanitse ikirere nta nkingi wifatishije ariko kikaba kitamanuka. Niwe wasize izuba cyangwa kwezi hari hejuru bikatumurikira ku isi biri mu birometero byinshi cyane. Mana ni mu buhanga bwawe. Mana rero nk'uko wabikoze ni nako washimye ko tubaho. Ni wowe udufiteho umugambi mwiza ku buzima bwacu. Mwami turagushimiye ko utuzi uko tubayeho. Mwami mwiza rero itondo nk'iki ngiki. Turagushimiye ko abashije kuduha abashyitsi beza turagushimiye ko abashije kubana natwe mu kiganiro twagiranye mwamweza tugushimiye ko uzi igikurikira tugushimiye ko waduhaye ubukwe bwiza mwami wabanye natwe mana turagushimiye cyane turagushimiye cyane mana warakoze mana ntacyo twabona twakunganya ntacyo twabona twaguha mana kuko wowe ibyo ukora birenze ibyo ubwenge bwacu birenze intekerezo zacu mwami mwiza ni wowe utuzi neza kandi udusobanukiwe mwami mwiza rero tukurageje urugendo rwacu twatangiye gurugo rushyashya mwami mwiza turakwinginze turagusabye Ngwino ubane natwe ngwino ugomeze ubane natwe ngwino ukomeze kubana natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi twaba turi mu kazi twaba turi hano mu rugo twagiye gusura abantu mana mu ijuru ujye ukomeze ubane natwe mwami mwiza turakwinginze ngo ukomeze kutubera maso kandi dukomeze uturinde cyaduhungabanya cyose nyakubaha imana mu ijuru dusengera runo rugo rwacu nyagasani imana umushyitsi utari w'umugisha nyakubaha imana uzaza afite ibindi bintu runaka bimuzanye turamuheje mu rugo rwacu mu izina rya Yesu ahubwo duhamagaye abashyitsi beza b'umugisha nyakubaha imana mu ijuru ukomeze kubana natwe kandi dufashe muri byose twebwe ntacyo twakwishoboza mana kuko dushobozwa byose nawe duha imbaraga mwami mwiza dusaba umugisha abantu bose bagize icyo bakora mu bukwe bwacu ubaha umugisha uturutse wawe mu ijuru kandi nyagasani imana aho bakuye nyagasani bakubira inshuro nyinshi databuja mwiza rero dusengera n'abantu nyakubaha imana mu ijuru ataragira icyo ababakunda cyangwa se nyagasani baba bafite nabo bakunda ariko bakaba bataragira gahunda cyangwa bakababona nta bushobozi nyakubaha imana mu ijuru ukomeze kubana nabo ukomeze kubarengera nyagasani imana ukomeze kubaha umwuka wera ukomeze kubaha imbaraga zawe nyagasani ukomeze kubaha igikundiro nyakubaha imana mu ijuru ukomeze nyagasani imana kubakuraho amakarande kubabara batarabikora kubera amakarande nyakubaha imana mu ijuru turakwinginze rero ukomeze kubana natwe ukomeze kuturengera dusengera abantu bano nyagasani imana badusuye hano ukomeze kubaha umugisha mwishi cyane nyagasani imana baba bitanze bakaza kuduha umwanya nyagasani imana bagatanga ubutunzi bwabo bagatanga umwanya wabo nyagasani imana ku bwacu tubasaba umugisha uturutse wa rero nyagasani imana mu ijuru nakudusengera n'abandi nyagasani bose bari kudukurikirana kugira ngo ukomeze kubaha umugisha kandi nyakubaha imana mu ijuru ukomeze kuduhaza ibyiza ikiruta nyagasani imana uzaduhe ijuru kuko nyagasani tutabonye ijuru ntacyo twaba twarakoreye kuko mwari mwiza rero ibyo se tubikora kugira ngo tuzabashe kugera iwawe mu ijuru ukomeze kuturengera rero kandi udufashe muri byose kagwe nta twakwishoboza nk'abana b'abantu nta n'icyo twagutura nk'abana b'abantu ariko nyagasani imana kuri wowe byose birashoboka komeza kubana natwe rero kandi turengere kuko mwayo no mu ijuru dore uno mwanya dufite amashimwe menshi cyane mwami twari turi kubitekereza aho kare mu gitondo mwami ubwo twari dukangutse tugomeza kukuganiraho ku buntu bwawe dukomeza kureba amafoto y'ukuntu byari bimeze nyagasani imana tubona ineza yawe nyinshi dutekereza uko twebwe twari kubitekereza nk'abana b'abantu ariko tubona kuri wowe nyagasani nta kibasha kukunanira haleluya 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 mana ushimwe kandi uhimbazwe ko ari wowe ukora irenze ibyo twebwe dutekereza ni wowe ugira inzira nyinshi nyagasani imana komeza kubana natwe rero kandi dukomeze kandi nyagasani imana mu ijuru ukomeze kuduhaza ibyiza tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo urakoze amena